muri societe yacu kenshi bo mu byawe yumva nakugira akagukunda akugira ikigoryi you know uyu mwana wamugize umutesi muri rusangiro rero niyo mpamvu ubona nyine ababyeyi abagukunda ntacyo atagukorera gishoboka kigaragara kirenze no kuba yakwereka urukundo kuba yabigaragariza muri rusange mu bandi ntago bikunze kubaho cyane ariko ni kera nyuma y'iminsi myinshi turongeye turahuriye mu kiganiro kabisa nanjye nongeye kwishimira kubabona nanjye murakoze nanjye nishimiye kubana namwe niwe muntu mushyashya dufite hano ubwo watangira unatwibwira gato murakoze nitwa Keza ni amazina yanjye okay Keza ukaba uri umu social media influencer cyangwa uracyari kubyigaho n'urabitega ndacyari kubyigaho ariko uri mu nzira kandi urafata amahitamo aya choices zirahari muraho neza banyita Jean Marie murakaza neza muri Wino Podcast umunsi topic twagerageje kuyihinduraho gake ariko turacyari n'ubundi mu bijyanye na relationship turashaka kuvuga ku bijyanye ese mu muco nyarwanda muri rusange ese muri culture y'abanyarwanda tujya tugaragaza emotion especially ku bantu dukunda yaba ababyeyi yaba abavandimwe se cyangwa n'abasheri Mike nundi baba basanzwe bakuza kongera kwipresenta urananyibagiye Max iminsi ibiri myuze ntari isibagiye n'amazina yagi nanjye nitwa Urukundo Maxime nkuko musanzwe dusanzwe tubana hano kuri Wino Podcast nongeye nagarutse nanjye ni Evo Evo the photographer ku mazina ya Instagram so Ndato ba famous mukobwa batuye mu isura y'imaze kugaragara hano rwose tunakomeza gushimira abantu bari kureba podcast yacu bari kugirana dukora kuko twatangiye dufite abantu 20 none ubu dufite abantu abagera ku 200,000 bari regera dupostinga bakareba ibintu byacu ni igikorwa gikomeye ni ntambwe tumaze gutera na YouTube irimo iratubaza information ngo itangire kugitwishyura. Uzanaheba. Bazaduhe n'iminota yo tubashyiriraho. Dutegereje umushahara uva kuri YouTube kandi uravutwumva YouTube. Tuzabasanga. Turategereje. Sinzi Max ngaho tubwire nawe muri rusange. Muri sosiyete nyarwanda wakuze mama wakubwira ko gukunda. Cyangwa ni ibintu ubibona mu bundi buryo ntago yabikoresha amagambo ntago bavuga ko ababyeyi bose baba badukunda badukunda ariko muri sosiyete yacu kenshi bo mu byawe yumva nakugira akagukunda akugira ikigoryi you know bagati umwana w'umutesi iki cyano kigize wamugize asorira uyu mwana wamugize umutesi muri rusangiro rero niyo mpamvu ubona nyine ababyeyi abagukunda ntacyo atagukorera gishoboka kigaragara kirenze no kuba yakwereka urukundo kuba yabigaragariza muri rusange mu bandi ntago bikunze kubaho cyane ariko ni kera ariko ubu ngubu nibyo gusa ubona umubyeyi n'umwana bakina mu rugo ndagukunda bizu ntago byabaga wenda ngiye ntago nabikuriyemo ariko ubu ngubu mbona ariho bihari cyane yena nanjye ndacyashaje reka duhere kuri uriya ukiri mutoya mu rugo bajya bakubwira ko bagukunda ni ibintu ubona papa wawe cyangwa mama wawe ashobora kukubwira cyangwa bikora mu bundi buryo habe na gatoya ese ukiga ni kikwabo ni gute bakugaragariza affection uburyo bagukunze ashobora kubikugaragariza mu bikorwa ariko ntiyabikubwira mbese nk'iyo akubwiye ati Minervari zageze ngiye kwishyura ishuri ryawe ugitumenya ko agashyira wari Jean de Poche ugiye kwishyura ni ugitumenya ko gukunda cyane kandi ashobora kuza kubwira ngo Keza ndagukunda wiriwe te ntibishoboka njye ntabwo ashobora kubikora nyine ashobora kubikugaragariza mu bikorwa ariko mu magambo wapi mwese nk'iyo warwaye uryamye mu nzu maze nk'iminsi ibiri nibaza bakaza kukureba uko umeze buri munsi niyo avuye ku kazi naza gucekinga ashobora kubikora ibyo ngibyo ariko ntabwo bibuze yuko wenda ngo yaza akaguha hugs ngo upapa we ntabwo aragukobera yarabikoze ariko nyine abikora atari kumwe nyine uvuga ngo wenda hari ikintu kibaye cyiza cyangwa watsinze se cyangwa uvuye muri interina watsinze se ntibibaho watsinze arakubwira ko araje nta bindi rero kubwiriza aho ngaho nyine ndetse ndabona afite yashaka kutubwira njyewe rwose ababyeyi banjye barankunda amahanzi barayama n'iki byose iyi mama wageze akubwira ati jete mu ofisi yo
na ku ma anniversaire ku bintu byari byose aka little achievement arabimbwira na papa arabimbwira na papa arabimbwira yabwiye ati je t'aime mon fils eh je t'aime mon fils ari byinshi basacrifice kubera njyewe kandi ndabashimira ko babisacrifice kabisa eh banyereka buri gihe ko bankunda kandi sacrifice z'ababyeyi nizo duwamo wowe wumva kufuta wowe ntagaraba no cyo mvuga abamurigize n'impakana ko kutadukunda ababyeyi bacu ariko mu gukura kwacu sinzi nimba ari kibazo cy'igihe twavukiye wenda igihugu kitari mu bihe byiza cyangwa gukuriramo wenda abantu bari muri situasiyo zo kubasha kwiyubaka action ibinakwereka bigaragaza ko nta wundi muntu akunda cyangwa ikintu akunda kurusha wowe iyo yishimiye rivale yagoye byo ndimo kwivuga ngo ama sacrifice batanga kubera twe ubona nyina ari ibintu by'agaciro kuri wowe ababyeyi babikora nkuko bavuga ngo watubwiye ngo nabasirimu ntabwo bize kabaca atari abasirimu ariko nyine nakubwiye ngo generation nabikubwiye ngo hari ukuntu ukura mu gukura kwacu igihugu cyubaka ababyeyi bari fite pressure y'ubuzima ugomba kubaho ugomba kurya bagomba kwiyubaka bagomba gutera imbere none uwo mwanya wundi ukaba ugasa nkaho ubura wo kugira ngo bagukunde ariko ibikorwa gukorera biruta kuba yakubwira akagukunda kuko icyo ukeneye uramwegera urumva ukabona n'uburyo akiguha hakera urugero nko kuri ngiyewe njya mbyibuka mama yera mwaka gakino agahita gakima ntaga ari umuntu abwira ngo nkeneye ikindi kintu gahita kiguha ahubwo yarandindiraga ko akunda yabona na rakaye pe nkabona yuko nyine yavuga ati byanze ntabwo bigishobotse nkajya kubona nkabona nimugoroba cyakina kinzaniye wenda yabigize na bibiri urumva none ibyishimo ntabwo byabaga birenze guhita kima kuko umuntu akiguha iyo unakibonye ukigize ibintu birasanzwe ariko rero urumva nimugoroba araje arakubwiye ngo harya wowe ngo bite byawe ngo utajye kwirakaza akavuga ati bya bintu nabikugureka kuzana n'ikindi bazi kubibona no kubona no kuri umwana n'umuntu n'uyu muneve wacu nawe iki cyo mama warageza akamuhobera akageza akamubwira ngo aramukunda muri gitondo ko agiye ku ishuri agomba kumekinga shoko utuntu twose ariko ariwe mwana afite nyine nuko bibona ubona affection amuha ko urukundo zo twahawe ntabwo ari rwo amuha kandi n'uburyo twi expressinga ko amukunda arabivuga arabimubwira buri gihe ukabona no mu bikorwa ku buryo niyo turi kuganira kuko ni nziza na bya bindi byanjye bya kera ubona ntabwo umwana ubundi muri criteria y'abanyarwanda yicara muri salo abantu baganira abantu ariko ubu ngubu wabonye ko abana basigaye bo bava muri salo nabo bamenye ibintu nyine bige kuganira kwa none se ikindi kibazo ese mubona mu muco w'abanyarwanda muri rusange ikintu cyo kutagaragaza affection hari ikintu cyageze icyo kwafecta wose cyangwa wowe ubwawe ko baba baguha affection bakongereye confidence cyangwa ni so njyewe icyo navuga nuko ahantu hose nyine nigaga cyangwa ahantu hose najyaga banyitaga bucura kuko nyine babonaga ukuntu mama nkunda babonaga ukuntu papa nkunda bakabona ko nanyita ngo usa nka bucura kabisa ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ni bucura niko twese badutunze njyewe byanyongereye byinshi kabisa ntabwo nigeze nduta ku rukundo ntabwo nigeze nyine ntekereza ko batankunda n'ibyo byose wumva ko iyo bataza kubikwereka byari gutuma biduta ko baragukunda ntabwo ari ukuvuga gutyo ariko nyine ntabwo nyine urwo rukundo ntabwo nari kurwumva cyane ntabwo nari kurwumva cyane nk'uko byakagombye reka tubaze umuhererezi muri iki kigurupe ok uri umukobwa twese turashaka tuzura abasore ku bijyanye how dating situation ayo kutari single ariko single kwaba se cyangwa ngo mwese muri Kigali bisigaye ngo bakomeri single byagenze bite eh ntagara abakobwa bose ahubwo amaze guhura nabo bose babo ngo bari single ni baba bari single itewe bari yeze abatipe ni batereta baratereta ariko nyine ushaka ntagara ubona ejo metwa turi mu bintu byo tudibating atumuntu ngo akwe gutereta ngo akwe gutereta ngo twipasa mirenge nk'umukobwa nk'umutipe wumva ubwo akwe kugutereta akagome ni umutipe wawe kumeze gute se cyangwa akwe ibihe bikorwa muri kuko muri rusange nimba ashaka kutuganira kuri how do we show affection how do we show emotion nk'ibihe bikorwa ubona
ese ukunda mu tipe uvuga ukunda mu tipe ukwereka urukoba mu magambo se cyangwa mu bikorwa ni nk'ibintu ko bakora kugira ngo niko akwishimye rakaze urumva nago wa wakerekana ibikorwa utari wagira ikintu uvuga birumvikana rero umuntu ibikorwa bigendana nge numva yuko ibikorwa byahabwiye kugendana n'amagambo n'amagambo ese ubwo si ndiyenda nawe twakikubaza iyo ugiye gutereta wandika amabarwa ni DMs ni message aka DM ari aka DM ntago kabura aka DM ari nyine nkandika sha udutoma twose ariko kiza wandika imitoma cyangwa umwe ndamwandikira imitoma no kumenyana deja ni imitoma ikura kuri mama we yandi ijya ngeje ni mama ukandika retrimo poeme byose nkabikora kugira ngo agire interest oya nago nyine ngiye nyika biko babanza kwandika nyine igitabo kinini kugira ngo nyine wemeze umuntu ya hari umuntu nyine utangira kubwira ati urasa neza ko nguko nyine wenda replying ako ya cyane cyangwa wenda akakubwira ati ahantu wari uri nanjye negeze kuhajya ko nguko nyuma ko bitangira gukora conversation agutumira gute ngo mubonane cyane aho ubanza kureba amafoto ukabanza kureba ko ku isura ameze neza ko usanza kumustock mbese hari abantu batagira amafoto kuri social media zabo bifotoza gake ugashoboka hari abifotoza gake ariko hari n'udakunda gupostinga wenda ashobora kuyaguha muri chats muri kuganira yego Je vous ai dit que harije ubu urukundo rugaragaza rugaragara pa generation cyangwa maze kuba hari generation yanyu hari generation yacu akazana generation yaho umva ko yakubwiye uyu nguye ko yakubwiye none yakubwiye ko bacyandika utuntu nyine imitongo generation yanyu uburyo basa nka uko mbona urukundo rwabo rugaragara kubera imyaka mumunamaze no kugeramo wageze kuki yaro nigeze kohereza indirimbo ya King James ya irimo ngo atambaga mu ndaha gutuye arareba yandikaho ka kabazo gatangaye ni ibiki urumva none kuko uko imyaka igenda ivaho umuntu wo muri 18 ntabwo wabutangira kumubwira utuntu nk'utwo ahubwo kujya no kose ibyo ukoresha ni ibikorwa amagambo bwo make cyane cyane we anita uyu muntu cyo gukundana yageze kuki ubuzima buri kumva n'abatangiye kubona ubona umuntu mukundana wese agomba kuba ari umuntu ukuruta imyaka ntabwo ukundana muri imi myaka imwe yego ariko apana muri mu myaka imwe cyane ngakuruta ibiri umwe oya ushaka kuri hejuru niba urangije ufite akazi warangije kwigata kiri gusturagorenga urumva umuntu hari umuntu wenda uri kwihiringa ukabona nyine wenda yuko ari muri struggle nyine hari igihe nyine umuntu uvuga ati umuntu wenda azi gukora nyine ntacyo nyine nzabura ariko hari na wa wundi nyine wenda uri aho ngaho aragutereta kubwira ibiki ariko nyine ukabonana nyine n'undi nta kazi nta kikagaragara nyine umva iyo haje nyine umuntu ufite nyine gahunda cyangwa ibintu bizima nyine aravuga ati ubu datinga ubare kuba ikibazo ubu datinga for marriage just date for dating kuko you're having good time abantu bamutema muri gutekereza ntabwo njye ariko mbifata ntabwo mushaka nyine tumwanya umuntu wese uri gutereta uri kugutereta ubanza kureba ko yakubera umugabo yego urumva ushaka kurongora oya ntabwo ari ibyo nyine ubona ko wenda hari aho mwazagerana yego umuntu utagira akazi n'amafaranga ntabwo yagutereta oya hari umuntu utaba ufite akazi nyine ngo k'akazi nyine gakanga nyine ngo ushaka ngo umu pilot ngo umuki wa muntu nyine wishushanyirije ariko hari umuntu ubona nyine ufite akazi kavuga ati ntaguciye mu ijambo what is your dream man usi mu pilot twese tadukubita salana nta n'uwari uraba ducuruza ubunyobwa
ntago navuga ngo wenda umugabo nshaka ameze uko nguko cyangwa ariko nyine ngiye mba numva iyo hari umuntu wenda mukundana ufite ibintu akurusha biba byiza inzobe muremure igikarametero udafite ubwanwa umusatsi muke mbese kandi ntago nagendera kuri skin cyangwa wenda ngo ikindi kintu cyangwa physically wenda ariko njyewe nyine wenda umuntu utari inzobe cyane ifite amanota nawe ni singo ukumvise ko uri umubyeyi wawe cyane nyine atari inzobe cyane hahandi agomba kuba afite portemoni ingana gute agomba kuba ansumba portemoni mu mufuka ntabwo nyine ushobora kuvuga ngo umufuka kuno kereka wenda hari ukuntu umenya n'umuntu ukahita uvuga ati umuntu afite aya mafaranga hari akantu uzi umbwira ati ngo hari umuntu uguhamagara akubwira ngo tujye ngo usohoke ahantu ngo akajya akubwira ahantu ngo manuka ngo tuvene ngo akakujyana ngo kabari kadafite oya wowe ngo wapi bisobanuye ndashaka uzi yuko mvize tugaruke hari umuntu muvugana nyine wenda ukumva ko nta cyizere nyine yifitiye ubyumva gute ko nta cyizere yifitiye ubyumva gute hari umuntu wumva ugahita wumva wenda aravuze ati tuvuge wenda ugasanga arakwandikiye ati bitewe n'ukuntu uri mwiza ntabwo ari njye njyenyine mwamuvugana ntabwo uri singo ugahita wumva nyine hari ukuntu uvugana n'umuntu ugahita wumva ko atari nawe atari proud y'ukuntu ameze bigahita bituma nyine wumva yuko umuntu ari compliqué ukuntu nta cyizere yifitiye noneho tugeze kuri sorte arakwembise akujyanye agatangiye kukubwira ngo urira moto ngo uramanuka aha umanuka aha umanuka ntazanzira waciye uza hano ahangaha tugira ubwoba nyine ariko hari ukuntu umuntu uba mwaraganiriye wenda ukabona ko nyine atiyemera akavuga ati hari umuntu ushobora kuvuga bitewe n'ukuntu yakweretse ko nyine ari ku yindi revu akavuga uyu muntu nta nubwo nanatega bike agomba kuza kuntwara uzafata iyo modoka ya papa wawe esansi uzayinyishyura ibibazo biracyari andi ya moto uzavunjamo esansi ariko moto ariko yigeranya n'imodoka uyu nguyu yatumye kuri dete atega moto y'umuntu yatumiye n'imugarura akanamwakira mbese niba ari resitora akaba ariyo byose ubyishyura byose niba bitwaye ibyo ngibyo ngewe ntabwo nashaka kubaza akantu kamwe hari ubwoko bubiri bw'abahungu hari umuhungu uba udafite ubushobozi bufatika cyangwa bwagukurura ariko mwaganira ukumva afite ibitekerezo byo kuba afite ubuzima afite vizo cyangwa akaza undi ufite kashi ubona nyine ufite amafaranga afatika akubwira dusohokera aha afite benzi araparika tujya ahantu hose ushaka ariko mwaganira ukajya wumva harimo akantu muri abo bantu babiri ni uwuhe wawe ngiye nahitamo umuntu ufite ibitekerezo kuri nahitamo ibitekerezo se wabirya nyine hari umuntu ubona ko ibintu byose ari gukora kubera ari amafaranga ahita yibaza ati nyuma yaho se bizagenda bite aba ntayahari akagira amafaranga nyine amafaranga araguhereza ukajya kugura ishopinga araguhereza nyine ubwo buzima bufata nk'aho buzaza buzaba ari akanya gatoya butazahoraho ntabwo bwahoraho tugeze kuri uyu mutipe nawe ni max kuri generasiyo yanyu uba uri gutereta ni gute wagaragarazaga kuri wiyumvisemo umwana ese umukopi ni uri muri kumwe muri ino minsi bimeze bite ni ibihe bikorwa kuri uyu muntu tujya ukora kugira ngo ugaragaze ko turi kumwe se n'iki ibikorwa abantu bateye bitandukanye ndavuga wowe n'intege nke kubanza gusobanura abantu bateye bitandukanye bafite uburyo bagaragaza mu rukundo bitandukanye ariko njye ntabwo ndi umuntu tugaragaza urukundo mu bantu gusa ubizi ko iyo baje mba ni ku ruhande ahantu hari abakobwa simvuga mba ni ku ruhande ntabwo ngaragaza urukundo cyane mu bantu ariko uswase gato tukaba turi twembi urukundo urarubona rukomeye cyane ntabwo njye ndi umuntu ugaragaza urukundo cyane mu bantu daswaye niyo mpamvu n'umukobwa wese dukundanye cyangwa n'undi twajya gutereta nawe savuga ati uyu mutipe ntabwo ugaragaza ifirina ntabwo ugaragaza urukundo cyane niyo mpamvu uhita utangira wowe friend zone wanayi wayimushyizemo atari we wayigushyizemo ntabwo ari muri ubwo buryo ashaze kuvuga kuko oredi ntabo
Uri single se nawe? Ngaho. Sidi eh? Nawe uri single ndi single te? Ndi nkawe. Wange gira ngo ndi single. Eh, ubwo nanjye sidi. Ibyo byanjye byararangiye ndi mu mbenche. Eh, wewe ubwira bararangiye. Bararangiye. Ihangane. Oya nakwihangana. Sha okay. Nago nigeze mba ukotro n'ibiti byose ariko. Wo ku giti cyawe ubwo twese watwiyiza wowe ubona uzira iki? Ah. Ubwo bazamaze guterera. Ma mbona nzira iki? Ndanababaza ikibazo nuko batajya bansubiza abo ba ex banje bose. Umuntu wo mu ex mutarakundana? Nako abo koko bose ba rejected. Ntacyo ufara wowe no wabwi mentioning. Mbona icyo banze shaba. Njewe ibyo bambwira nimba ari ibyo ngo mba brought to them ari n'abangostinga abandi bahita bambwira ngo you're not my type ngo bashaka sinzi mu pilot sinzi tuwese urebye bose abo bose baguhakaniye amagambo ntabigeze bemera ntabigeze bemera nta tubari peridi bigeze utoragura mu nzira abena unam ko upine yigeze yigira mu buzima bwa kuvamenye ibyo hano mwakunda n'icyumweru ngo iki habena ni seconda rimwe basi eh cyari sugima mu mutwe sheze imanze eh imanze ya sugiye baho uje tubyihere narati kuva wavuka eh ntabwo yigeze yigira umukunzi ntabwo nigeze ngira umukunzi umukunzi ufite ni mama mama wawe eh mama ni na papa oya kunzi ni mama wawe eh niyo bonye eh ntabwo ari baba ni kuba ubushize bazumwe ngo muraganira kuri telefone bagakunda muri friend zone na uhantu honye ni urangiriza na jewe bankubita muri friend zone aho kugira ngo rero nkomeze ngo be bro to them ndavanga aho kwibabaza umutima kazatora ubundi none aganira story yuko n'ubundi mutipa mwemeza mutaba oya tugizana n'ibyo turi kumwe n'umukobwa umukobwa kuki umushyira umuntu muri friend zone gute umuntu ndakeka hari igihe wenda rega uyu muntu ari kubibona ko wenda uri kumutereta nawe nyine arabibona mwese reka turahungu babiri turimo turakwandikira twese turimo turakuvugisha turakubaza uko wiriwe ni nk'ibihe bintu umuntu ashobora gukora bibe bigahita bigucina ibyo ugahita wumva ntukigendereze mushaka kumenyana itano ni mu cyongereza ko babyita itano ashobora gukora ari bwo mukimenya n'igita atari twana ahura nawe cyangwa se muri mirwa mufukana kuri tele cyane ni mwara muno wiye narimo cyakabije ni iyo bikorwa ko abageta bituma umuntu ubona no mu friend zone eh hari giye itayigira naho muziranye cyane ubundi ugomba kumenya uyu muntu ati wenda akunda kuvuga cyangwa abakobwa ntabwo akunda kuvuga bwa mbere ariko iberetse ko nawe nyine ushaka kubavugisha cyane hari igihe nyine ahita avuga ati ngo uyu muntu yaciwe nkamagane nkaye njye bari kumenya mvuga nyine nanjye ntabwo ni mpamvu mbikubwira njye navuye mu kibuga ibyo bibazo aho nabyo naho nabyo nk'inshuri igihe ntabwo nabihakana ariko ikibazo ni kimwe yenda curiosity nyamara niyo mpamvu tuba tuganira n'abantu tuba turabagabo tuganira n'umukobwa nk'iyo kugira ngo aduhugure ni urwego rw'abari kurebana kuko njye ndi umuvetera ni gute umuntu yakwavoyidinga izo friend zone ni ibihe bikorwa turashaka kutubwira ati niba uri gutereta umukobwa uri ni umukobwa urabazi n'ibagenzi bawe ni nk'ibihe bikorwa wakwiye kwavoyidinga ese niba umuhamagaye kabiri gatatu ataraguhamagara wakwita ubyihorera cyangwa yenda kujya nyine wakoreshaga mesaje ukajya wohereza telefone hari nk'umutipe ejo bundi yari arimo ambwira abantu umukobwa arimo aratereta amwohereza ngo mu gitondo ngo bitebire gute ngo yanze gusubiza mesaje ya nijoro yarangije amwohereje mu gitondo yongeye gusubiza indi saa kumi n'ebyiri z'undi munsi yongera kuri purayinga amubwira ngo nanjye meze neza saa kumi n'ebyiri z'undi munsi yego I think nyine abantu baratandukanye ngiye ikintu nakumva nyine cyatuma wenda wirinda ko byazagenda nabi ukuntu hari ukuntu umuntu ushaka nyine ushaka kuba wenda ugiye ushaka kumutereta wenda yanagukunze akazahita avuga ati wapi kandi yaratangiye kuba interested kuri wowe rero njye ikintu numva nyine ubundi ugomba kumenya ati umuntu akunda ibi wenda hari ukuntu ubona umuntu lifestyle ye nyine ukabona ibi nakunda tuvuge wenda hari umuntu ukunda umupira umumenyanye ubibona ko akunda umupira ibiki byose akubwira ati ni umupira muramenyanye wenda naguhamagaye wenda agarutse akubwira ati nindi kureba umupira match
ntago barinda bitindaho ako wundi yo uje ari njye ya kuri Instagram sirito bakoga mukunda gukubita kudukubita kuri scene ya numuna akakwandikira akabana mara n'ibyumwe biri utaramusubiza gazagira gutikora n'abagusubije aho tukira araza ati none ntasho wanyine kugira nawe ka replying ukazategereza indi minsi 3 n'umwaka ugusubiza uyu kugize cyangwa iri gukora ibyo iri kubikora umuhungu umumutwe wawe uwumva nimo kumubwira ati nyibagirwa ti please ushakira hano ratandukanye hari ukuntu umuntu akwandikira wenda warigeze kumubonaho cyangwa mutari mwahura tuvuge akwandikiye ntumuzi nyine uwo muntu ntago urinda umutekerezo niba akandika umwaka wose ntago umutekereza uvuga ati nwa muntu yero ngaranya ndikiye ko nguko ukariye muri iyo situation yari byazageraho nyine wenda ukavuga ati kamfe kumusubiza n'umuntu wakuye kuri message kanamuha nimero iyo yageze bamuhaye telefone yawe ba bimeze bizimo mwageze ku ruhe rwego aho ngaho batangiye kwemera ego kigaraga ariko kuri date yaratamanimira kamara nko kwizahamaga barazamira bibiri bute barayute bakamara arimo yarambwira yaje gamara mu masaha 5 kuri telefone umukobwa arimo amubwira we ntavuga n'umukobwa uri kumubwira yaheze bwa nyuma ngo yamugenye kuri date avuga ngo agiye kumubwira ko amwiyumva umukobwa yarambwira ati wowe you have the type, you are the type with the character is umuhungu nakunda ariko you know ntiwe agufata nka musaza wanjye kigaragara baraganiriye akamufata nka best friend aba yararengereye njyewe nakumva ko ibyiza nyine wenda umuntu mwaganira ukagenda umwereka nyine ko umukunda Mike Max ko na uri inararibonye oya urabona tuzira iki ntabwo nari gutega amatwi uyu mwanzi n'umve ncukumbure nanjye menye ntabwo ndi babone cyane mu bintu byo gukundana ariko ikintu cya mbere nk'uko abivuze nagomba kumenya time management igihe umukobwa uramuhamagaye bwa mbere muravuga kuri telefone uburyo wigaragaje uburyo uvuze uri we ibikorwa byawe bya mbere hari igihe abahungu batangiye kwitwaza nyine n'abahungu b'ubu cyangwa simbizi uza uri umuhungu ugatangira kwereka umukobwa ko ari like wamumaranye imyaka myinshi ari inshuti yawe uramubwira buri kimwe cyose uri free uri kumuzana muri friendship isanzwe ntabwo uri kuzana iby'urukundo rwanyu urumva urimo nawe abakobwa hari igihe usanga arabyiza nk'umuntu abwira ibye bibazo uri gukora nk'ubu buriya abakobwa ntabwo bakundana uzacu urumva abakobwa kikaba usanga harimo utuntu tudasobanutse uyu yaramvuze urumva utwo tuntu twose akaba atari mutuganirize mushiki wacu kuko nawe ubuganiriza ari bugeza ku nshuti ye noneho rero mwahura ugahita avuga ati iyi nonene nabuze akakugira like nk'aho umuntu umuruhura mukajya muhura kuganiriza akumva niba aruhukiraho nakugira n'umujya muri dating hari connection iri itakaye urumva hari ibintu atemeze kumbwira nijoro yahuye n'ibibazo ntabwo muri gushaka kugira ibyamubayeho nijoro yawe bari basohokanye n'abantu umenye uwo bari bari kumwe umenye uwo barimo ikibazo cya mbere ni ukumenya ibiganiro muganira nari mitumuha umuntu kuko urengera ubona gufata nk'inshuti urumva rero aho kuruhukira nawe uri mukobwa ukumvira mubwira ibintu cyangwa mubwira mureka tubwire naho ngaho nyine nahita nkubaza ngo wenda ugiye gutereta umukobwa wabanza ukamwereka ko ushaka kuba inshuti ye nyine best friend we cyangwa no nibyo nawe uzamubwira ejo wundi hari umukobwa yari gutereta nawe ati we muhamagare barimo ni wongo wari urimo ujya wohereza hero akamara iminsi amasaha 12 akohereza indi ntasubire ngo ati wimuhamagara umubwire icyo ushaka akijya kuri telefone yamaze iminota 20 ndabwo se wayimubwiye ngo ahise ambwira ngo ari mu bindi bintu ngo mburompera ndabwo se wari uri mu biki kuri telefone iminota 20 mu biki ko twumvise ko utanavuga hari igihe nyine ahita akujyana amazi nyine nicyo kibazo niho uhambwe kuguhita kukubwira twese twapfiriye ntabwo wowe uhita umukupiraho uhita uhindura ikiganiro ukakijya ugahita ujyana kuri mesaje wari ufite kuko n'ubundi bagukubita mu gikari iyo isi ubivuga na komvizasiyo ihita irangira abakobwa benshi bakunda reka mbwira ikintu abakobwa bagira abantu batajya bakunda kuvugaho abakobwa ni abantu bakunda gukundwa kumva ariko bo batiteguye gukunda
no gutanga urukundo. Ni byari byo byavuga ngo abahungu babeshyishye urukundo kugira ngo babone sex n'abakobwa bakatega sex abahungu kugira ngo babone. Icyo ndikubwira ni cyo kintu none urukobwa beshi abakobwa se ko umukobwa z'ahantu wese muri muri nk'abantu ijana akifuza ko abahungu bose bamukunda. Kandi atiteguye kubakunda urukundo mu kwano. Mwese mu bantu bose turi hano. Mwese mu bamumureba. Kandi yanatubonera ko tutari type ze tutaramuterita. Ariko yifuza ko tumuha affection. Twese gatangira akabaganiriza mwese niyo tabaganiriza akeneye kubona ko mwese mwamuha attention mwamushamadukiye mukeneye kumuvugisha kandi atiteguye kubaha uwo mwanya ashaka ko mumuha ngiye icyo kintu cyicara icyo nshaka kumubaza umukobwa araje ahantu mwese akeneye ko mumukunda kandi niyo ntabwo yiteguye kubakunda ntiteguye no kubaha umwanya ariko akeneye ko mwese mushamaduka niyo mpamvu ubona umuntu apostinga ifoto kuri za tirangurira ngo ugende bite niba umwana icyo ngiye atenda undi umuntu apostinga ifoto aba ari byo ari kwerekana kuki umuntu agusubiza ngo wambaye neza cyangwa urasa neza n'imitima ni byo ntumusubize ngo wapostinga iki hari abari purayinga ujye purayinga umuntu ujye usubiza ariko nabanje kumureba nyine kariyo se wapostinga kuki wapostinga utabanje gushyiramo uwo ushaka ngo bari babireba cyangwa tega ntabwo wamenya abafollowers bose bawe none hari abantu cyakora ibintu by'amafoto hari umuntu ureba ku ifoto ugahita ubona atari type yawe n'ikindi kibazo rero ariko ntabwo tubisobanurire umuntu amenya type ye ati kuko uyu mutipe nawe icyo kibazo nawe ajya arwana nabyo ashaka gutirita abakobwa bari kuri standard zitari izi kandi ntajya abyumva impamvu ikibazo ni kimwe cyonyine umuntu agomba kumenya mu bintu bijyanye no gutereta ntabwo ndimo egisipera mvuga ku giti cyanjye ntibijya ugomba kubanza ukimenya wowe wowe urinde mwene rujugiro urinde wowe ufasha umuntu wowe urinde ninde ushaka gutereta ninde uraje ubona urabona umukobwa byonyine ntiwabasha kwa fodinga ibyifuzo bye cyangwa ibyo akunda ntiwanamusohokana iminsi ibiri ku mufuka wavuga ati ngewe no ejo n'icyuma gitatu uzajya aha ikindi tuzajya ntiwabishobora kandi urabona ko ari ibyo akunda ubwo umuntu ntabwo ari uwawe kuri ubu umuntu ukunda gusohoka nawe niwe ubikunda biragoye ko wapfa kwemeza umuntu umuvana mu byo ukunda gusohoka imyaka amaze ngo aze mu byawe igisabwa ni kimwe rero ngewe inama ngira abahungu ni wa mugani uvuga ngo kunda gukunda kuko ukunda akunda abantu uzabwirwa n'icyo gukunda rero ni cyo kibazo shanda ashaka muri DM zanyu urinde se uburyo bakunze kwandika urashaka muri DM gute urashaka urinde urinde ku buryo bakwandikira mose na uza ahantu hose naciye koko ibyo ntacyo bivuze wese uri gusanga duhe ikibazo uraciwe se ni iki ikibazo abantu muri twe rwose turi kwirengagiza turi muri kompetisiyo nk'uko wa mutipe nubwo yabikubwiye ukumva arimo arakubowa ariko nyine ntabwo ari wenyine gutirita nk'uko gusa ikosa yakoze ni uko yagaragaje ko yaje yamanitse amaboko adashaka gushyiramo imbaraga ntabwo umukobwa nawe ubwo yarabikwibwirije ntabwo uri wenyine umutirita kandi rero mu by'ukuri simpamya ko ku munsi utabura nk'abantu nka 30 bakwandikira hari abashobora kukubwira amakuru hari abari kukubwira ko bashaka gusohokana hari n'abahereze kuri he bahereza wirirwa bakohereza hero wa how are you hero wa wire how do you ni gute uba utoranya mu kavuga ati ndamuvugiza uyu ndamwemerera ibyo ari kumbwira bifiterezo how ni gute umenya type muri iki dating z'iki gihe zigabe ziba kuri social media ni gute umenya what is your type how do you know your type ubundi njye nabanje kuvuga nyine ubundi ifoto nta foto ntacyabaye ntacyabaye n'ukuri ufite amafoto meza niyo abaye oya ntabwo ari amafoto meza hari n'umuntu ubona ukabona ko nyine ayo mafoto ye nyine agaragara neza gusa wajya kubona umuntu ukabona nyine amafoto ntagaragara ntabona gusa wasubiza umuntu ntumuzi nyine ubwo niba turi nka 30 twandikiye twe dufite amafoto yandi ya telefone na Instagram n'andi twagiye mu bukwe twambaye amakote hari n'ubwo noneho ndi kumwe n'abandi bantu kuko ati dore nduriya atagira n'ifoto ye ariko yahereye kuri Instagram akwandikiye yahereye kuri Instagram cyangwa aba ngabo ari aba diaspora akubwira ati ngiye mba muri Canada mba muri Amerika hari n'igihe umuntu avuga ati mba Canada iki kagati munsi bitewe n'ikintu uba umushakaho ku buryo azajya gusponsoriza nkayishobora kumara nk'umwaka narapostinga ifoto umwaka uzerewe gupostinga ryari
si pejeri ah utereke utereke na Instagram nta password ukigira ubu rero barere gihari ubu ntago nubwo ubu ndi kumva nimba nazi umwaka wose no posting ngo wandikiye bandi atereka reka ubwo fun okay wene wene uni ubara mushaka umushaka gira mu muhanda akagwagarika akagusuza ko kandi mu kazi mu yego wa nta kibazo ukuri iki kuri wari kwa kuno murahura akaguhagarika ati abonye kunko nabona umuhungu umukobwa mwiza ugahita kera niko abantu batiritaga ku kiriziya mu muhanda umuntu ashobora guhagarika nta kibazo ukagwana imiro ukazimo yego wa mukunze wazimo ukimubona mu muhanda ukimubona wowe wako na ko bishe physical appearance iri kuri 70% 80 ibindi byose ntacyo bivuze 80 yabaye agaragara neza ubwo ari kugenda n'amaguru ari kugenda n'amaguru nuko nandi mu ndabikubwira ntagara abahungu bonyine batimenya usanga n'abakobwa nabo nubwo badukanga usanga batiyizi kwa kuko hari igihe usanga yaruriye ariko nta wundi muntu afite usigaye inyuma wo kuzamumanura urugero nigera kubwiraga umukobwa arabyutse mu gitondo nuwa gikondo nuwa hehe iwabo arakodesha inzu aragiye kwifotoreza Marriott kuri utu ahantu hahenze urebye ari kutwereka ubuzima bw'inzozi yifuza kubamo hari ubuzima bw'inzozi wifuza kubamo n'ubuzima ubayemo ariko si kubera Instagram se siyo mpamvu rero isiza nyine abakobwa bahinduka ba bandi batwita ngo ni abaslay kubera ko bafite iyo audience ubona afite n'abantu ba liking abo banabashaka ubona se bimara igihe kingana tuzi impamvu se aragenda akabyirukamo still ariko n'undi aho ari kuva ntabwo ari gutaruka ntabwo ari kugenda a progressa ku buryo inzira agenda asigamo bizamutangira urumva avuye iwabo igikondo agiye Marriott ageze gutyo araza ariko twereka ubuzima bw'inzozi zashaka kubamo niyo mpamvu avuka ama depression zimwe twagaragara tuvuga ngo abantu benshi bafite indwara zo mu mutwe batanazi ko bafite kubera ikibazo babwiruka cyane ku buryo birukanse ubwonko bwabo abantu nabo bwabo bataragire we akagicara akarira mu rugo atazi impamvu anyeretse ari kurya ariko yerekanye ari kurya ifuwe tuvuga 100,000 muri zahe muri ahantu hakomeye yagera mu rugo umunsi wa kabiri akaba yabuze transport 500,000 cyo gutega yego kapu kuko kandi yeretse abantu yuko agenda muri Benz umuntu akagenda akaba umusazi yazagiraho yagiye kura n'ibintu mu kamere ko agatekwa umuntu afite ikibazo kubera ko ari gushaka kubaho ubuzima butarubwe iyo kintu navugaga nyangira ni mu bantu nyine ibyo twavugaga ugomba kwimenya wibaho ubuzima butarubwawe banza first of all ubeho ubuzima bwawe ugende gake ari uko gutize kuganira mu kiganiro cyashize twavuga ikintu cy'amafaranga naramukunze cyane uzi ko yadusubizaga ngo nabanza nkamenya aya mafaranga ese naye yashatse cyangwa nayo iwabo kuko rwose ati mu bintu umuntu yashatse biragoye kubitakaza ariko ibintu wahawe na mu gitondo umuntu ashobora kubikubuza agasanga nabyo ufite niko ngiye niko nabyumvaga nyine twese n'abakobwa twivugagaho cyane tuvuga abahungu tugomba kumenya n'abakobwa n'imimenye kuko turabizi ko ibyo mutwereka ibyinshi atari ibyanyu turanahura umukobwa agwifata mugahora n'umumenye agakuraho na makiyaje n'umumenye umukobwa si umuntu ni wa wundi nijoro nashamadukiye nkajya hehe nkarana ryanyu ariko nkeka ko ari bitewe n'uko na sosiyo iyo umuntu abona ku ifoto umuntu nibijyuwe n'amarangamutima kuko dusigaye dukunda umugani w'epara kubiba ubareba igisura bigatuma utabasha uhita uba confused kuko urareba ukabona uburyo yavibingaga mu mutwe wawe n'uburyo uri kumureba ku maso nubwo yaba ari mwiza gutari gusanga ababi the chemistry ntibiri kiri ya yindi bikaba ariyo mpamvu wenda uvuga ati icyo kintu cyo guhita umuntu yigura agahita bati se uyu mukobwa niwe wantesheje umutwe watumye njya kuguza amafaranga azabonaho nyishyura nyine none kugira ngo ubereke ibyo bintu nkubwira big proofing mwereke ko shako ari byo nako ari byo atari nabishoboka ni bande uzi ubona ku mafoto ubona bateye ubwoba batunze ingo uzi impamvu ntago ari ukubera yuko babuze abagabo cyangwa badafite abo bakunda n'abifuza kujya mu rugo umugabo barahura
kubera revu amweretse uriho yimwahura mwakwicana mwanagana kuva kutari kuri standard ahubwo akavuga ati ngiyewe ni nge wibeshye wowe urambeshye kwifuta naye ndibeshye ndagukurikiye uruwo ngireka twishime byo twishime ko twabonanye ariko kugera kure niyo mvuno nwasi nta relationship nta abantu batakijya muri relationship basiga bakunda situationship ukavuga ati ni benefit niba ntacyo mpereje reka nigende kuba ufite boyfriend kuba ufite n'undi wa income aho abakobwa barabigira cyane ariko abakobwa buriya nuko atabikubwira hari umuntu mu muziranye hari uwo ubona mwakundana yego akaba n'undi uguha amafaranga yego akaba n'undi musohokana kubera iki se utegereza wowe wa wundi ubona mwakundana agukegereza wa wundi ubona ukuraho ikintu natubwiye confidence bari nyakuri wa wundi ubona mwakundana aba nta kizere cyangwa umuribo kabana nyine nta kintu afite n'ubundi bona nta kintu afite bona nta kintu afite bonana naho muzagirana ese ubwirwa n'iki kuba yende uyu munsi ushobora kubona akazi afite yende ejo bundi ushobora kukabona wabwirwa n'iki ko ntabwo cyangwa we ntabwo uri kureba kuka ntabwo ikibazo cy'abakobwa ntabwo bategereza ntabwo dutegereza mu gihe ubonye ikintu cyaho kanya ntabwo wategereza ikizaza abakobwa bakunda ibintu byako kanya ntumubwira ibyejo ariko buriya inama nziza ngiye nuko nubwo nyine nubwo ari byiza buri sagira kuratunda ariko buriya kugira ngo ubeho neza uyu munsi mu gusaza cyangwa mu gukura kwa bugire hejuru ubeho nabi urastragoringa cyane ubu no ubu muri rusange ufite boyfriend wanyu waba muzi ka boyfriend wagize uyu ni abaperezida yeah hari uri proud umwe ariko abandi bose kukundana n'umuntu utari proud oya hariko bora bafite amaketeri yenda avuga ati ni mugezi wacu bahita bavuga ati umuntu nuwe hehe dread ariko ni ikibazo nabyo kuba wemerera umuntu byagenda gutyo nyine bavuga ko situationship na relationship wenda muri situationship byo birashoboka cyane ariko ngiye inama nagira abahungu nanone wenda tuvuge nimba uziko mu bushobozi bwawe bukeye ufite irema mu muntu ikizere akagaga wabyumvise nubwo udafite bitanu uyu munsi akumubwiye tugiye kugira 500 mu kimwe gitaha ndi kubona amafaranga ndi kubona amafaranga ari kuza cyane cyane tugiye gusenga muri babandi basigaye bagiye ngo na nkaba batipa abapastori basigaye bahanurira abantu ngo nabwo hanuriye ngo ugiye kubona umugore wazagiye hariya abana bakagushakira ukakubwira uwo Imana yakugeneye aha bariya se hari abusanga ara nyine arateka motwe gute arateka motwe ari usanga ari abamotwe birakora birakora ariko kumenya ugana nta kibazo ariko njyewe ibyo guhanura n'ibiki byose ntabwo mbyizera so twe ntabwo twagiye mu guhanura wikijyana mu guhanura kuko twavuze bwaba ari uburyo bwo kujya gushakira kuko wicavuga kuri singo wicavuga kuri singo wicavuga kuri singo cyangwa ndahamya ko singo nese ari sitati abantu bishimira kuba bafite kuruta ngo aho kugira ngo avuge ngo ari muri relationship n'umuntu yenda yumva atapresentse cyangwa atizeye ko bari kumwe erega nuza relationship yabaye complex yabaye ikintu utamenye icyo ari cyo haje ama situationship haje ama ubwo hari ama friends with benefit nuza ngo ukagira aba wundi uhamo boss man hakagira na kakandi ukunda kagasignment urumva nyine relationship kugira ngo uzamenye umuntu ugukunda real bisigaye bigoye cyane kurusha mbere kera nyine ntago wenda barabeshya ariko nyine wabonaga ko n'amapoeme cyangwa n'amagambo bakubwiraga nk'uko mwavuze ko bavuganaga wabonaga ko hari emosiyo yanditse muri ayo mazina bigeze ubaza papa na mama wawe ko mujya muganira uburyo bahuye twaraganiriye wibaje mama wibaje papa nabajaje mama noneho papa papa niwe ukubwira ibintu byose mama warakubwira biri romantike papa akakubwira biri realistike haso yaciyemo mama waje avuga ati twahuriye mu birori aransuhuza twongera guhurira ahandi nabwo anyereka ko ari interese papa waje akubwira amajoro yagenze ajya muri ibyo birori akubwira amezi yabanje niyo mpamvu yajyagayo afira muri iki gihe nanone
aho twigira gutereta n'icyo na Pluto yenda ahantu dukuru amasomo ya relationship muri televiziyo simpamya ko idea romance tuyikora ku babyeyi bacu se cyangwa kwitikora kuri society nyarwanda muri rusange simpamya muri society nyarwanda ubundi relationship ku bantu batafite kandi kuri mari bayemewe ushobora kugira ati boyfriend nk'uwa presence one bari bamuzi bazi ko mukunda nawe ukajya akageza kukureba cyangwa akagoza ukavuga ngo wagiye kwa boyfriend bakakureba yego barabyemeraga nta kibazo cyane yabagiye waba ariko yarakubutaga se cyangwa no mu myaka imwe icyo gihe ntabwo ari mu myaka imwe kundutagaho gakeya ariko ntabwo ari imyaka myinshi yaribanaga bakakureka ukajya kumusura aho yibanaga bakamenya ko wagiyeyo twatugiye gutandukira reka tuvuge muri rusange relationship z'ubu ngubu sex ni ikintu kiri included cyane ibintu bikorwa ariko bitavugwa birakorwa ariko n'ibivugwa ubwo iwanyu barakurika bakaba mama ntashobora kubikuganiriza kuba ntashobora kubikuganiriza ubwo urumva iyo nyine umusore yaje iwanyu kuko nyine bavuga ati buriya nta kintu namutwara nta kibazo cye urumva ariko ko ndi kuremamo icyizere mu babyeyi niba namuteye kuko urumva hari ugira uwo muntu atari yagera iwabo urumva ako kantu ko kugera iwanyu ko kabaremamo icyizere kuba wamuzanye bakaba bamubuzi bizi ko mukundana kuko inyuguti zahinda njye uko mbibona ubundi imiryango myinshi mu Rwanda urabaza n'iya nyine abari religion kabisa haba hari mu mana rero kugira ngo bazabwire ngo rero kariya gakobwa turakundana ngo kariya gakobwa turakundana nyine kuvuga ibyo bintu bahita batangira kwibaza ngo ese nduriya ni nde ese ni iki akamamya ko ababyeyi b'abagore ari bo bafuhira abahungu babo kuruta papa abapapa kuba fiyeri yo kumva ko biguteye turiya mukobwa akamureba umuhungu wanjye arakazi ariko nabo papa nabo ni ku bakobwa babo utavuga ngo uramwegera rero ukumva ko muri sosiyete nyarwanda kuri gutereta nyine nta poroje nta viziyo mufite utaravuga ngo uno yantereye ivi cyangwa uno afite gahunda biragoye nyine kumupresenta muri famiye ari ubivuge neza cyane cyane tuvuge mu Rwanda tuba wowe udafite icyo ukora udafite akazi udafite situation biragoye kwa presenta iwanyu uri umusore presenta wanyu ufite umukobwa mukunda n'umumaze iki nawe ubwawe nturiho uraza kuzana undi muntu wo gupresenta mu by'urukundo ngo umumaze iki niyo mpamvu ubona bita kuba tukubwira kuko ari ikintu twongere kubona n'uwo mukobwa abahungu bakennye ari bo bakundana nta muhungu bafite umwanya abaye bafite umwanya bafite umwanya wo kubitekereza agiye ku kazi saa sita abonye lunch agahe gato gashoboka asubiye mu kazi wowe wabyutse mu gitondo uricaye uri kuri televiziyo urumva ufite telefone uri kuri televiziyo uhindura ureba ibyo ureba ushobora kuvugana amasaha atanu cyane kuko hari ibyo ama romantike reka ntungane na Max ari njye sido nk'ubu saa tatu nibwo abantu baba batashye mu kazi n'ibindi byose umutipe agataha mu kazi wenda aribana agahita atangira mu byo guteka cyangwa ibiki agahita atangira kwibaza ukuntu agiye gushakisha amafaranga noneho wa mutipe w'umukene agahita avuga ngo se ko nta kintu ndi gukora k'agakobwa kamvugishije ejo bundi reka nkahamagare ngo ese wariye ukabona n'uwo mwanya ngo ese wariye ibiki byose umukobwa ako kantu uvuze umukobwa umwe wigeze kumbwira iminsi ishize twaravuganye nambwira ngo ngenge biriya byanyu by'abahungu mwirwa muvuga ngo ese nari ese nariye n'abahungu niko yahise ambwira wowe umuhungu yibeshye ibi bimucika uwo ari we wese akambwira ngo nariye nzamubaza ngo ntariye nakora iki umuntu udafite ikimuhuza cyinshi niwe ubona umwanya wo erega n'ubundi dating wa mugani mutabona mudafite gahunda yo kugera mu kubana n'iyo gutakaza umwanya no kwishimisha ahubwo wa mugani bazayongeremo yo kwishimisha tu dating itandukanye na relationship dating wari ukumenya umuntu niko hari nabonye nabitewe na culture cyangwa n'uburyo tubayemo
ibikubaho ko dufite umuco kumva ko mariage ikintu cyose riri related to mariage umva ko niba umuntu aguhaya umwanya sitse kubakobwa cyangwa ndavuga mu yende ari gucesinga umuntu bitewe n'uburyo bumva umwiyumvamo umushaka umva ko no guhita umubwira ngo nanakugira umugore ari nk'ikiganiro cyiza buri gihe kandi rero mana ukirengagiza ko hano ubushobozi ufite nari mbajije ngo kuki abahungu batagira ubushobozi badafite amafaranga ariwo baseringa urukundo kuko atipe bafite ubushobozi ntashobora kuza avuga urukundo aza akora ibikorwa ariko twavuze ikintu kimwe twamenye ko ntabwo tuvuze bose twamenye icyo abakobwa bashaka bakunda aragifite already afite ubushobozi kandi nicyo bakunda nabo twamenye ko n'abakobwa nabo bakunda abo bafite ibyo kuko babaha umwanya ufatika niyo mwaba mukundana igihe umuhamagara ariko wa wundi uribuze gusohokana nimugoroba ayo muhamagara akubwira ati sheri mama arabamagaye uretse gato wumva uri prioritaire ninde umwe mpagari mpamva ngo mama uba ufite ubushobozi urumva n'uhamagaye noneho arahita mu mwanya bavugana amasaha yose bapanga ibyo bapanga aze kukuruhukira akubwira ati ndagiye mbonye ibi n'ibi turaze kuvugana icyo abakobwa bashaka twabonye bakunda ni ibintu niyo mpamvu ubifite ntabwo afite umwanya wo kukwiruka kuko arabizi ko rega nabo ni abantu bazi ubwenge kera abantu umuntu yakoraga ibintu bakabona bakavuga ati ntabwo yamenye ko ari icyo nshaka baragushuka n'abahungu barabizi icyo mushaka barabizi ko mushaka ibintu bafite rero kubiguha ntabwo ari buze ntabwo umuntu abona umwanya wo gushaka amafaranga abone n'umwanya wo kuguha reka ashaka amafaranga ahubwo uwo mwanya wowe ukereye uwumuhe niyo mpamvu ariko umuntu udafite akazi udafite n'ubushobozi se ni haso njye ukuntu mbyumva niba wagerageje gukundana n'umuntu wamweretse uwo uri we ibyo ushoboye kuba wakora nta kazi ugira ibyo nyine ubwo arabizi ko niba nta kazi uzi gusomana ibyo nyine icyo nashatse kuvuga ni uko umukobwa akujyana bitewe n'urwego rwawe cyangwa naho uri urumva niba ukunda n'umukobwa se akakubwira ati ngiye gusohoka nyine ntegera yego kapu azi ko no gutega moto kwawe ari ikibazo urumva uwo muntu koko akagukunda uri umu egisiperi n'ibihe bikorwa twakwiye gukora nk'abahungu kugira ngo mu bushobozi buke dufite ikintu cya mbere abantu bagomba kubanza kwakira ntabwo wareba mu mutima w'umuntu ntiwareba mu mutima w'umuntu ngo umenye ngo uyu muntu oredi arankunda ntankunda ese ibyo akora bikwiye ku mutima cyangwa bitewe n'impamvu that's why rero abantu bagomba kwakira icyo kintu bakavuga ngo reka dukore reka tugendere ku byo tubona ari byo kuko ushatse kuvuga ngo reka ngo umuntu unkunda mbese wamubwirwa n'iki ntabwo wazigera ukundana kuko n'ubundi nta kamera mu mutima tugira ahubwo ibikorwa ni ukwereka ibyo bikorwa bike ariko hari umuntu ukwereka amasayinzi nyine abakobwa bakunda kuvuga ngo ntabwo tujya turidinga amasayinzi bajya batanga nimba gukunda ntabwo ujye ubibona n'ibiki byose kuko ntabwo uri interested to her sibyo n'ibihe bimenyetso umukobwa yakora kugira ngo nyine umenye ko nyine hari interese afite agakurashi nyine tu n'ibihe bikorwa ugenda ukora mu gihe umutipe ari gutereta wowe nawe umwiyumvamo kugira ngo umumotive nyine akomeze kugura kuraje kuvugana nawe buri munsi kandi wabuze ngo ntabwo ubikunda nyine kuvugana nawe buri munsi iyo uri interested kuri we nk'umuhungu ushobora kumuvugisha kereka ari we uje nyine ashaka kukuvugisha cyane ariko nawe iyo wamukunze uramwandikira nyine ndakwandikira akaba n'igihe unamuhamagara ndamwihamagarira wawu twese twifuje gukundana nawe babuze abahamagara uretse abanza arangiza ndetse no kwihutisha filime ntabwo yari yarangiza ikindi ibindi bimenyetso nk'iziye sinyo utanga zindi zigaragaza kuri enterisi njye ntabwo ndinda nyine ngo gutegereza ngo ariwe wandika ngo moningi kuki se atari we wabikora ujya ubikora urabizi ko mwese mwashimanye nawe urabibona ko nawe ariko bimeze kuki nyine urinda gutegereza nabikubwiye ngo ikintu ugomba kubanza kumenya fasite bolo ubanza umenye yuko utarema mu mutima niyo mpamvu nashatse ko uyu nenge ku munsi ubona ko nanze guca mu ijambo nuko yibaza ngo kuki ntabwo izo mpamvu utabona sinye nuko rero dutegereje ibintu bidasanzwe kandi ntabihari ntabwo utegereje ntabwo ufite kamera mu mutima uboneka gukunda ite ku byo mwiteho numara kumwitaho izo sinye uzazibona ariko nutegereze ikintu kidasanzwe kizamuvamo kikwereka ko agukunda ntacyo uzabona mbese wekora ibikorwa udakeneye
kora ibikorwa biri visuel bigaragara niba uri interesse mugaragaze kuri interesse ushaka guca mu gikaruvuga ngo friend ngo ba interesse mu mwereke sibyo nabyo binabyo natakwereka ko ari interesse ngo nyine uyituvuge guko ntago guko ntago rero ureba mu mutima ntago urangoranya ngo menyeka gukunda ibikorwa nibyo bizakwereka kagukunda kandi utabibona uredo ubwo nawe ntago uri interesse nawe kuko utegereje bidahari icyo ugomba gukora mu rukundo nyine impamvu bisigaye binagorana twese hari bitangaza twiteze by'abakobwa bazaga kutwereka cyangwa abahungu uko basi tubite na Instagram umukobwa ubushaka buryo ama meze amatako amataya amatama byose kuba ari sexy nabyo bituma gutereta ariyo mpamvu hari tutakibagira kurangira twa oya no cyangwa impamvu nuko twabonye ibyiza byinshi tugira ngo ni ibyacu aha voilà uri umudokteri uri dokteri kamemo okay twabonye ibintu kubera ku bya accessing buri gihe tubigira ibyacu tugira ngo ni ibyacu turabireka ari twabikuri bamwe muri wari umukobwa wize kutubwira ngo nababikurije badukurikira kenshi barabyumva ngo niba udafite ubushobozi bwo kugeza kuri icyo kintu wajya gutereta umwana wanyu muri karitsiye ko bahari urabyujya muri karitsiye wanyu cyazabwirwa n'icyo ariko ibyo nuko atubeshye udafite ubushobozi na confidence bari ngiye icyo kintu cyo mugishire ku ruhande nago nubwa mbere mbonye umwanya kukivugaho ubushize mwavugaga ntari ndi inyuma ya kamera kuba udafite ubushobozi ntibikuraho kwabona ugukunda biragoye ariko birashoboka confidence ugira abantu uratugurira indege oya sibyo ushatse kuvuga mira nicyo kintu ushize mu zimwe bivugaho singira icyo bivugaho ntibikuraho ko nose abahungu bose bakufuta twamaze kubona ko abantu bateretana cyane n'abantu batagira akazi nose utafite akazi n'umwanya hari abakobwa rero bakunda abantu babaha umwanya katugarukiye kuri wa wundi yatubwiraga sinye z'umuntu yabaye interese wo kugira ngo dukomeze ikiganiro nibindi bihe bikorwa bigaragara ko umuntu wamwitereje yakubwiye ngo uze kumusura uzi neza ko nta bushobozi afite waza kumurira mu rugo mutagiye muri hoteli cyangwa mugiye muri twa tubari tuzwe yo ba interese kuri we oya nago numva ko kuhita wihutira kumenya aho atuye cyangwa abo bavukana nabo famiye ye bisa hari abatipi natwe tuba muri ghetto waise atayagusohokana cyangwa agashaka kandi ahantu mpurira kugira ngo uzajye kumusura ushobora kuba wabaye interested kuri we ariko yakubwira iki kintu bitewe n'ukuntu wumva ko ni umuco wacu nk'abanyarwanda ntabwo nyine kwita wihutira kumenya ngo umuntu abahe ntabwo ari byo byihutirwa kuri wumva ari ibintu njye ntabwo niyo naba nabaye interested kuri wowe ukahita umbwira ati nsangaho miki ntabwo utekereza ko mugiye kuganira ikintu kibuza muri mind wumva ko ari ikindi kintu akeneye ukahita wumva yuko nyine ukorera mu kibazo cy'amatsiko bakubwira ntabwo mujya mubikenera mwebwe nabo ngo babikenera gusa ntabwo babikenera kuki mubituma bagira big deal oya ntabwo ari big deal kuki mubituma ariko birumvikana ntabwo iki kibazo cyawe ari icy'ubwana buto bagomba kugikoresha kugira ngo bagire standard y'ibyo mushaka birumvikana two kujya two kuba abana bato we kumwana muto washwe we yaramana mufiterezo rata mufiterezo kuko neza ubundi umukobwa iyo uryamanye n'umukobwa kabiri gatatu hari ubwo ubukirentereza by the way ndi manzi So nyine abatipe njya mbaza bajya bambwira ngo ntago nyine bakiri interested kuko nyine waba akenshi ubusanga ari wa mubebe mvuga utarateretse cyane nyine utari niyo mpamvu kugira ngo nyine niyo mpamvu abakobwa bagomba kubanza bakagutestinga muri make bakubita kuri level imwe bakubita kuri level one nyine bakakugora muri make niho uhita wumva nyine ko wabikoreye nyine tu warabikoreye iyo ubwira akantu kamwe hari abantu twese ntabwo dukunda kumenya ukuri no kumva ukuri tasaba yuko twavugaga nyine bakavuga ati bararo kandi ariko ukuri kuriho ariyo reality impamvu ubona abahungu abakobwa icyo nabagiraho ni inama kuko nari ngiye kubivuga abahungu twebwe baraharara kandi ni reality ahuye nibwo yaba gukunda gutashobora kubona undi mukobwa ukamushidika yarangaye kandi mufatanya akaboko si ubibona
muri kumwe muragende kuyabona undi mukobwa akavuga ati baba akareba kandi muri kumwe ikintu ni umukobwa uri gushaka ko umuhungu mugumana umugumana gumutuma gushaka mu buryo bushubwo bwa rwa gose kuko umuhungu yiteguye kuryama hasa akagurisha amatora akakubona akagusohokana izo nije muracyaza turacyaza naze kino ati pe bigeze tugiye turabanibwe usigaye utereta umuntu rimwe kabiri yagukubita umutego ugahita wigendera mubaze ariko uzimpamvu nabikubwiye se ngende kugira inama abakobwa nyine ubwo se turimo turavuga muri rusange ari muri rusange umuhungu ariko uzimpamvu abahungu bameze gutyo nuko bafite indisho yakujyaho bashwe nuko kw'Imana oye wowe uko nubisigaye bimeze ntago kera umukobwa cyatwa twatumenyera ko umukobwa agusubiza inyuma akubwira no ari no ari yes ariko ngo umukobwa w'iki yasigaye azikuvuga no mu gihura bwa mbere bitewe naho isi igeze na social media n'iki kuburyo kugira ngo umuhungu niwe ushaka kumunyuza muri kudukyongerezo nange byambayeho cyera impamvu nimwe ariko ukamwandikira kabiri gatatu adasubizanye mpita mwihorera impamvu nimwe azanye gutya ngamana nganyuma y'ibyumweru birarampamagaye ngo se kuko utakimvugisha byagenze bita tinabivuye iso cyangwa mbigenze bite impamvu nimwe nuko abahungu ryo twavuga cyane cyo kwimenya iyo iri inyuma y'umuntu ubona kuri muri meme niveau yakubwiye ngo hoya ntagugenda uburundu uragomeza ugatrain gakuzi ko bishoboka ariko impamvu ubona umuhungu nyina ahora n'umukobwa afata uyu mwana ni bon akamwiruka akamwiruka inyuma ariko nundi abona ko batari kuri revim umukunze byo kumutereta yakwanze tuvuga ati nundi nago nago yarubonye akubye ari byanjye ariko umuntu ubona nayo ko kwafata ubu burega uraburira ko ati nuwanje tu uragumiza gwasoringa pack nge iyo filime yo kuvuga ngo uyu nuwanje ntayo nkibona ese uri singo mana kuvuga ko nge ndi muvete mu buvetera bwa utekereza ko ngewe byarenze ibyo kuba singo nanabivuyemo ntago nibarizwamo ibyo ngibyo eh nago kibarizwamo bantu rero badukurikiye mwihangane umuntu ariko tuganiriza ibintu atarimo ntabwo aricyo cyuko ntabirimo nicyo kibazo cyo kuvuga ko ibintu wabirenze ukeneye umuntu kuganiriza rero kuko ntabwo urabirenga pe narakiriwe muri Yesu oya ntibishoboka ahubwo nta none ukibazo nuko nta na kimwe cyakange cyo kubiva mufite bega ikibazo cyo gutereta ngere ni mpamvu wabona nabivuyemo ufata umwanya ugakuvuga ngo ugiye kwandikira muri sesiyo ugiye no kuvugisha umuntu ku mutima wawumva bikurimo ariko wareba reaction y'uburyo arimo gusubiza mugana wawe type zacu ziba zikabije ugahita uva tumwe mu biki shaka nyine wa wandukumba iri kibazo se ugira ngo utegeke umutima urabwira ngo nguyu nguyu uzimpamvu ubwo namwe mwarasimbutse kubera za Instagram z'abamubona mukeka ko bari aribo banyu aba ikibazo cy'uko 80% y'abagabo twese turi dufite ikibazo cy'uko turi confused batwereka tumugana wawe twirwa duscoringa tureba abakobwa beza tukabona ko tubafite axe kandi nayo ushobora kumwandikira ntagusubize nk'uko bivuga yagiye barasubiza ubwo byibura nawe ugitahira ko yewe yaranye impamvu ntawe nyandiki nawe ntawe nawe mfa kwandikira kuko ngiye ubona n'icyo wese arasubiza noneho nkareba nkavuga ati tap ndimo na class ndimo iyo umuntu duhuye ataramenya n'ubuzima bwanjye biratandukanye nta mpamvu yo kurirwa n'ijwi nk'umwanya wanjye ndiruka simpamya ko navuga ngo aramumperuka gukunda kubera mukuga umwe cyakora niwe wamfu ewana twa nabwo byaje ni byanu duhuye gutya birakude foodre ntawe ya code food niko kondo nuko abantu yakwinteresa ariko mu byukuri buryo twagatwa twamaranye nk'amasaha abiri dutangira kuganira numva ibaza afite nangira ku nkwasa nk'umukansaringa kuko yambwiraga ibaza afite ambwira nabo shaka kufuka ibaza bye tatazayireba akambwira naba ariko yari umuntu ufite ibibazo ufite ibikomere ukeneye umuntu abwira ati bikomere by'uburyo famiye zabo zabayemo handi uhita ukonekta n'umuntu by default nawe ubwawe utazi ibyurimo washkwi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 shkw
Inyuma nibwo hashize nk'ukwezi nibwo yaje kunyandikira amaso kuki wanyihoreye. Tongiye kujya umvugisha. Nawe ngiye gushaka kumubwiza ukuri mbwira ibyo impamvu ntabikoze niki. Nabona nyine nta interese. Ntabwo mureba. Waiski koga we yavuye mu bintu baba no wandi n'umwandikira kana muvugisha ariko abana wape. Nta interese nta subiza message. Nibunana yihamagara ashobora kuyireba. Cyakora washize igihe tutavugana ashobora kuyitaba. Narangiza natangira kumubwira ati tuzahure umunsi wo guhura telefone akayikura nayitabe. Ubwo no urumva rero yewe ahubwo kuyemo. Nibyo nakubwiye. Akindi twabihereyeho jamba twabihereyeho tuvuga ngo yagufashe nk'inshuti yabwire ibyo byose. No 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 ntabwo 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 reka nkubwire akantu kamwe. Umuntu wakubwiye ibibazo bya familie ye. Umva dore urakeka ko yaguha ari ikintu wowe mutazi. Ari ikintu mutazi. Ari ikintu mutazi. Umva ntabwo yemera ko chemistry zibaho. Ntabwo yemera kubona ubona n'umuntu uburyo muri kumwe uburyo muri kurebana uburyo arimo guhobera n'uburyo arimo gukora aho ugahita ubona ko nawe yabaye interest ukabona ko yabaye interest. Uyaguyemo ngo iyo tuza guhura indi shiri imwe nyuma y'uwo munsi. Ikigaragaza ko bitari kuba byarangiye se nuko nundi nta wundi mwanya yaguhaye. Wowe nako cyose bigaragaza ko yari handi kugize kuri 80% iyo minsi ngaya twa icyo cyo byumwe nyumva n'icyo muri kitarashize. Twavunaganaga byari ibintu biri gumva muri harimo continuity. Tukavona muri friend zone. Ubwo asanga yarahuye nundi rero. Ndenge biganda naje babigenda. Oye, yo twavugaga. Okay, wende karani nemere ko rabangwise muri friend. Kumwe ko bishobora kwara kubiswa muri friend zone. Nibyo, no yemeye ko impamvu ni imwe. Umuntu yakubwiye ibanga rye ry'ubuzima mu gihura. Oye, yabimbwiye tutabiteganyije. Nyine by default. Eh. Kwa ko numuraga. Nyine ko yarabikubwiye. Akimara kubwira already nawe hari rega buri kugenda nakose umuntu mukundana hari ibyo muhisha. Kugira ngo ikomeze mamya ko ikintu cyatumye tunakonekta n'icyo kintu cyo kumbwira ibyo iyo situation yararimo n'uburyo yiyumvagamo kugitike nge no ngubitewe n'uko nanyere situation zanye nayo ndimo n'uburyo narimeze nayengeregeza kumuhumuriza no kumukansaringa mu bushobozi buke bwanjye yifuje ko ahorora umuntu ikibazo ntago ari kimwe yisinze ko nyine yifuje ko ahorora umuntu umukanse wigira gutya yifuje bora kugenda nibikomere mu kibazo nyine yifuzaga ko rero uwa umubere umuntu aruhukiraho you know aruhukiraho ubwo urumva cyakibazo cyuko badukubita muri friend zone kugeza n'umuntu atarwara nakwemenya ko ntago nari nakamenye ko barankubise muri friend zone kandi bayinshizemo uwo munsi wabona ko chemistry zahuye kandi bagushize muri friend zone ni kibaho kuko atari friend zone yakabaye umwanya cyangwa se imbabazi najyaga nguseka oya umbas ahubwo tukibaza umukobwa Hora bibona gute nimba baramukubise muri friend zone n'imbere iki hora bibona gute nimba re chemistry n'itose nari mushyizemo ahogo na nabi cyane niya bimenye zongere kunseka niba umubangukiye umubwira uwo mushize mu ncuti z'inkora mutima zawe ntaga ari relationships datings nibike ko wamugize umuntu w'inkora mutima ubone yakakwaye kuba ari hafi mu buzima bwawe umubwira ibye kugira ngo uruhuke kuko nakubwiye ko abakobwa bajya babura abo bantu cyakora nakimbwiye ko nta muntu ajya abwira ibintu bese ugubaye wowe eh nibyo nakubwiraga rero ngiye ko naguye muri ako gaka no no ahita abona yuko urumwe muri mu bana gomba kubwira ibintu tujye tubyinjye nibyo abintu najya nguseka nayo ndimo ndakumva ntago umuntu ushiduka wageze muri friend zone ubishaka ushiduka wabageze moto by default kandi wakoze utu nakubwiye ngo rero twari tuvuga umukobwa umugihura uburyo wamuhayemo umwanya uburyo byagenze ntago ari ngombwa gutugusha kunego ariko ushatse wagenda straightly ukagira kucyo ushaka ukabipanga kucyo ushaka ariko uyimuhaye umwanya umukobwa akayobora uburyo mubaho n'uburyo muvugana n'uburyo mugenda yaguhamagara akakubwira ibye ukamutega amatwi yirerere akabiyobora wowe already watakaje ubukandi kireba batubwira ngo niba ushaka gutereta mu gibanza wumva abantu byarahindutse urukundo rwarahindutse gutega umuntu katubwire muhereza tubwire wabibonye wabiteye n'ibyo ndavuna nimo mvuga buryo byanyerekeye
ntago yari yankunze cyangwa byari byajeste ko ntago yari yagukunze yari yankubise muri friend zone cyane bitewe n'iki urumva hari wa mugani nk'uko mwahoze mubivuga ntago wahura n'umuntu ngo uhite ngo umubwira ngo uko no ngo we ntago sinariye ngo uyu munsi ubwo nyine aba yagufasha uko nguko rero ngo sinumva yuko yari yagukunze ahubwo numva yari yashatse ko kakugira inshuti nyine abwira ibye yagira ikibazo mbese aba bantu bajya tugira ngo ngomba kubanza kuba best friend n'umuntu mukundana baba barimo batubeshya rero baba bari kubabeshya cyane umuntu wagize best friend biba byarangiye umuntu mukundana ashaka kuzakubera best friend ariko ntabwo umuntu ngo ntabwo bitangira muri inshuti reka nibibaho umuntu kandi muzaganira mu rukundo ashaka kukuberamo inshuti ariko umuntu ntabwo yakubera inshuti isanzwe ngo azakubera umukunzi ubuzima ariko umuzi umukobwa agukunda bro umukobwa agukunda niwe wakwizanisha ibyo bintu ngo by'ubufriend by'ububesto n'ibiki ibikorwa bye biba byirukana ibyo byawe uri gushaka kwerekana kuti uyu muntu njyewe already ibikorwa bye bikwereka ko yuko atagufata umuntu usanzwe niyo mpamvu njye sinjye nemera ko umuhungu n'umukobwa arimo ubona nyine banakundana ashobora kugira best friend si biragoye ariko birashoboka ariko biragoye kuko kenshi umuntu ujya kugira best friend wawe ubwo aba nta hantu mushobora guhurira mukundana aba ari ibagano ariko ikintu umukobwa n'umuntu ubona harimo chemistry ishobora gushoboka kugira ngo bazabe best friend birashoboka okay mbabarire vraiment ngiye nari naguyemo niyo mpamvu naguteza amatwi kandi ntabwo nari mbizi ndayamanitse ntabwo nari mbizi kuko nayo umuntu turi kumwe nabo ntabwo akeneye umuntu avugisha nanjye ngerageza kubaho kuko mu mutwe wanjye ntabwo nigeze nubwo uwo muntu nyuma tumaze gutandukana n'ubwo bya bintu by'amarangamutima byazamutse nkajya buri munsi ndi kumumuhamagara n'iki ariko tugitandukana ibyo bikorwa byo kumuvugisha no kumwumva byarabyako kanya so ndabyemeye ntabwo nzongera kujya nguseka ehe nawe uzaye ubwo ubonye ibyo uzajya unserereza oya impamvu niyo no umukobwa cyane cyane twebwe abahungu tujya twibeshya ku bakobwa cyane nyine nk'ibyo wavugaga umukobwa arigiye muhura akakwereka ko yakwishimiye kandi we ari uburyo ari kwifata bisanzwe byandi wavugaga ati umukobwa agira ahantu hari abahungu 50 bose akihe turi kugaruka kubyo twari tugaragara tugatanga ingero ari interese akomona ni interese yo kuba muri kumwe muvugana muri mu biki mwavaho ugashaka kubyururiraho niyo mpamvu kijya kuri Kigali n'amaze ko umuntu aguha nimero akaba atakwitaba kandi yifite kandi ijya mubwira nyine umuntu aguha nimero ni iyiki abakobwa gushyira uduha nimero mutakeneye ko twita nasakubwira ati hari ikintu ejo bundi abakobwa hari yutube nyafurowinga nabo muri bizira ire za karayibe bavuga ati bajya kera abantu bajyaga basohoka muri buwate bagiye kubyina sibyo ko naheruka noneho ugasanga muri buwate abatipe barimo baraaproachinga abakobwa babyinisha none ubungubu usigaye ujya mu kabari buretse muri buwate night club ugasanga uri kwibyinisha wenyine ukamanuka hasi ukabendinga ariko ukabona nta muhungu ushobora kukwigira harimo abahungu babaye insecure ngo abahungu b'iki gihe bari soft kubona wese ugahita ubona umukobwa arasha kubyina iruhande ukabona ni urwego arabyinye ukaba ukabutatinyuka kandi wenda nawe arimo arakubyinira uruhande arakubyinira kugira ngo akwatiratinge I feel like bitewe na sosiyete cyangwa yaba amakuru dukura kuri social media yaba Instagram yaba YouTube abantu dusigaye turemforme cyane ku buryo dusigaye dukora attention mu bintu byose bijyanye no gutirita se cyangwa urabona kera warabwira bakubwira ati ufite umukopine hari abatipe bakuganiriza babwira uburyo utereta babwira uburyo wanduranya ntabwo nshaka kubivugamo ahangaha ibikorwa batipe bakora banduranya ku bakobwa ariko ubona n'ubusiga ujya kuri Instagram ugasanga umukobwa arimo arakomentinga ati tujya muri gym ukabona ahungu barimo barakureba ubu nta muhungu nta muntu ukijya muri gym ngo arebe umukobwa usigaye ubona abahungu bose bari kureba hasi niyo mpamvu rero mvuga ngo ibintu inyuguti zarahindutse ko batipe bari kwiga gutereta ku bakobwa bari kwiga bari kwiramanta ngo ntitubatereta mwazamuye standard natwe ntitumenye aho kubitirwa nabo duterita abaribo
nyamavu giye nabivuyemo namanitse nabo abakobwa bo bari kuri rwego abakobwa bo bari kubarahano baradusize baragenda bafata inzu yabo barayifungirana bakuruwo bashatse bakamwinjiza ese uwa dating umuhungu ufite ubushobozi w'umurusha ubushobozi wa dating ubwo nibishoboka ni tuvuga uyu munsi ugize amahirwe urarangiza isubona akazi keza urakorera nka miliyoni nk'eshatu aba yenda tuvuga imwe two gukabya abatipe ari gutirita bakorera desa turwasa n'abatipe basanzwe wa mu dating umutipe cyane ubu ngubu nabikora ariko udafite akazi wapi abakobwa baha amafaranga abatipe nyine hari ababaha amafaranga ariko wa mukunze ariko hari igihe bugeraho bakobwa se none se mwari musanzwe mukundana n'akazi afite noneho ntako nk'uko nguko ugenda nawe utarabona akazi wenda ni urugero none ukaza kukabona wahita umubwira ati ubwigendere wakwemvisa muri business Je ne sais pas si tu as fait ça. Tu as fait ça. Tu as fait ça. Ugahita ubona miliyoni 50 ugahita ujya gushaka umutipe ufite miliyoni 500 ntabwo uba ukiri kuvugana n'uyu mutipe nasubira urukundo rusanzwe buriho ubwo ngubwo impamvu ndi kubishyira mu mafaranga menshi kugira ngo wumve iyo diferanse dushobora kuba bati uyu nta kazi afite ubonye akazi ntuzabona akazi ngo ukomeze gukundana n'uyu mutipe udafite akazi sibyo kuko ukeneye revo ariko uzi ikintu kimwe nuko sosiyete yacu nayo yabigize ikosa inabigira icyaha sosiyete yacu yabigize ikosa bigira icyaha bigaragara ko bita bigaragara ko umukobwa ari kukwihomaho iyo umuhungu afite amafaranga umukobwa afite amafaranga nabo mwatukundana no ahura na challenge nyinshi ngiye twakundana ariko yahura n'ibibazo bikomeye bavuga ati uriya muhungu ukari agahungu kakurikiye miki uri kumwihomaho iwanyu ntibabyumva bavuga ati uriya mugabo w'imbwa uri kumva ikintu kimwe iwanyu ntibabyumva ntabwo ikintu kibazo sosiyete yacu ntabwo ibyumva ko umukobwa ufite amafaranga yakundana n'umuhungu utayafite sosiyete yacu yabigize icyaha bibaza icyo ukurikiye mu muhungu umuhungu uriya uramushaka iki waretse ariko umuhungu ufite amafaranga gushaka umukobwa we nta kibazo kuvuga ati umugabo wanjye agomba gukora akanzamura uzi ko umukobwa avuga ati we yemera akavuga ati reka nkubitwe ino myaka ariko nzashaka umugabo nanjye ariyo tangiriro ry'ubuzima bwanjye ariko nta muhungu ugira kuri ibi byahindutse abagore bo basigaye bafite amafaranga kandi katurove impuruza mu bintu bigaragara mu bari igaragara hanze ejo bundi abakobwa benshi bafite ubushobozi nibo bari b'abasiribateri badafite abagabo ariko twakivuze kandi ari n'abeza twakivuze nimba afite akazi muhemba miliyoni arashaka uw'akazi uhembwa ashobora kuba agukunda ariko utekereza ko umukobwa agukunda atakujyana iwabo ariko we mwajyana iwanyu ariko we ntiyakujyana kuko nawe yabaze ese we kugira ngo ujyane umukobwa iwanyu biba byagenze bite nta n'umwe ndajyana mu rugo tubaze uyu nguyu kugira ngo uzereke umukobwa umukopine wagize mama wawe uzamujyane iwanyu icyakoze twaba naba nzi ko ari the one kabisa nyine naba nzi ko nta wundi uzagira inyuma wabwirwa n'iyo wabwirwa n'ikiza ndetse abantu ntibakundana bakangana hari agakodekishoni arazira ko atarakundana twumvishe twumvishe nako ntabwo ndakundana kino guhagarara rero ngewe ntabwo wenda ndagerageza kubikora na rimwe umukobwa uretse mama wawe imyaka amaze ntabwo na rimwe ndereka mama wanjye umukobwa dukundana nta nubwo amuzi sinekereza n'uburyo ngewe ntabwo burangira ikintu ngewe nibaza impamvu mu matebyo nk'umubyeyi wanjye n'uburyo turi inshuti ntabwo ubundi mama akantu twinshi turamucika turi nko kuvuga ntabwo abimbwira buryo iyo umaze gukura ntabwo umubyeyi wakubwira sitireyitili aca hano akabona kukubwira utuntu twise adashaka ko nkora cyangwa atankunzeho hari uburyo abimbwira ahita amenya ko ibyo bintu kuko ndimo mama wanjye atabikunze akatambwira ngo ibyo bintu ngo oya nk'uwo mutipe muri gukundana ubu iyo ari kugutereta ese mwamupanga gahunda yo kuvangana umuntu mwajya mu rugo cyane ibyo ari kuvuga tukeneye boyi furendi wo kwifotozanya no guhavinga gutanga
Kugira gutyo kabone ejo ndara postinze kabone ubukwe ngo tumaze ubuvandimwe wacu wowe utekereza ko uramutse bwiwanye ubumena uramutse bwiwanye ntabwo abivuga abahungu dufite ikibazo cy'uko afite financial status stable right now ngo tujya kuvuga ngo ugiye kurongo ahubwo wateye inda wabujyane wanyu byagenda bite mama tubabarire nateye inda nubwo najya mbikora nubwo najya mbikora ariko na sha hari igihe nyine uba warabikoze ukahita ubanywa nyine wamuzanye wanyu cyangwa waba wategereza akabyara ukageza n'umwana sha kuko n'umukunda namuzanye wacu none se kugira ngo future yange idapfa ndacyafite bright future. Amen, amen. Oya, no, no. Uramutse uzanye ako se uribana none ufite inzu yawe. Biri gutereta uyu munsi. Ubona hari possibility y'uko wazana umugore cyangwa n'ibintu kiri kubona bikiri kure. Ushaka umugore muri ibi bihe biragoye. Ku giti cyanjye biragoye ariko ntago mwe bwaba atari uburyo bwa financial cyangwa kumutunga n'ibiki no ari kintu abantu tutajya dushaka kwemera first of all ugomba kubanza ukakira nako ugatekereza kuba umugabo icyari cyo ino ukabanza ukabimenya abenshi twese ubona umukobwa ukamukunda ufite n'ubushobozi ugahita umushyira mu rugo imyaka ibiri mugahita mutandukana kuko utabanje kumenya umugabo ni iki mu rugo amaze iki avuze iki ese bya kera n'ubu bigeze he uburyo ukurira muri situation ubona iwanyu umugabo papa wawe aza mwese mu gaceceka no mama wa gaceceka mama adashobora kuryama papa atarataha urumva ubwo papa aba ari ku muryango uko twavugaga kera yanavuga mwese televiziyo mu kazi imyenda n'ibiki mugacumara na mama wawe akicara nkaho nta cyabaye papa wawe atasakiye n'agasanga mama yicaye usiko ababyeyi ba kera bataryamaga papa atarataha urumva none ukajya mu rugo muri iyo muvuma ariko umugabo w'ikigihe aba ari umugabo wishyira inzu utanga rasiyo none abakobwa b'ikigihe nibo basigaye bafite amafaranga nicyo kintu abahungu bataramenya rero nicyo kintu nyine nabwiraga batari kubasha kwiga babonye ibyo bintu ukagera mu rugo ugashaka kongera kuzana bimwe bya papa wawe kandi inyuguti zarahindutse nk'uko ubivuga zarahindutse rero bikaba bibaye ibibazo rero niyo mpamvu abahungu bagomba kubanza first of all mbere yo gushaka ni byiza kandi kugira umuryango ni byiza bikugira umugabo ariko ugomba kuba uri capable y'ibyo bintu no kubanza ukamenya ibyo ari byo first of all si ugushaka umugore si ukumufata ngo uramukoze mariyaje umushyize mu rugo murabyaye muragize ugomba kubanza ukumva ibyo bintu iyo fenomene umuntu mutakuranye mutonsi ibere rimwe mutakuriye muri karitsiye zimwe n'imwe mwarakuriyemo mutarezwe kimwe mudafite imico itandukanye ni gute mugiye kubana ubuzima bwanyu bwose ariko ayo byo wabivugaga ikintu cy'uburanga cy'uburanga ubaramutse nka famiye yenda zanyu ziziranye bakazana umutipe bakagupresenta umutipe bavuga ati yenda mugeze mu myaka imwe cyangwa se n'umutipe uba hanze ukeneye umufasha bikanyura muri famiye uwo mugabo wamwemera cy'uburanga ngo ninjye ntabwo nshatse kuvuga kera bajyaga bazana famiye zabazaga umuntu batayarara umugeni
nubiracyakora ariko bikora mu yindi system ba famille bavuga ati hari umuntu bahanze se cyangwa umusore wacu wananiranye bagahuza famille bakabahuza muri famille se cyangwa bakanabashyira mu contact biturutse muri famille uwo muntu wamwemera wa muntu wowe wagiye kwishakira nge namukunze namwemera wenda kandi namukunze ntabwo nabikora ku bw'ababyeyi banje ngo mbashimishe nabikora ku giti cyanjye bidakunda nahakana nk'uko mwakomeje kudukurikirana twagiye up and down ariko bigeze ahantu tubyari biryoshye aho tugeze kuri mariage aho nisanze ndi muri friend zone najya gaseka bajya muri friend zone nabandi bigiyeho nangi umunsi nize ntago navuga ngo nabandi nangi ubwanje nize ibiganiro mu rwego rwo kubitekereza nagiye tujya tugira ikibazo cy'uko urubyiruko muri rusange tutakibona ahantu rukura makuru ajyanye n'ubuzima busanzwe yaba mu kuganiriza abakobwa yaba mu gutereta se cyane no kumenya ibyo yari byo what is to be a man nkuko wabivugaga so ni muri urwo rwego wino podcast iri hano kugira ngo ibafashe gusobanukirwa aho turi bo dutanga ingero twihereyeho ubwacu kandi tunabafasha kugira ngo namwe mukure kuko burya baba ngo umuryango mwiza n'umuryango ukura ukava muri kuba wowe wenyine ukava kuri telefone kuko namonye ko societe aho igeze ubu amasaha menshi tuyapasa kuri telefone kuruta uko tuyapasa n'abantu bikaba bisigaye bitunanira kuba twabasha gukomunika se cyangwa no kuganira n'abandi so ni muri urwo rwego rero turi hano kugira ngo tubafashe kandi natwe tutirengagije ko turi kwiga murakoze kuba mwaduhaye umwanya wanyu naho ubutaha banyita Jean Marie peace wino podcast.